Ngiye kukubwira ibintu bitanu ugomba kwitaho mu buzima bwawe, ukirinda kubiboroka ngo ujye ubibwira buri wese yumve ko ufite imitekerereze myiza, ahubwo bikubere ukuri k'ubuzima bwawe kugira ngo uzagere ku nzozi zawe. Nitwa Brown. Ikintu cya mbere, ntuzigere na rimwe uvuga imipango y'ahazaza ufite. Muri make, ibintu ushaka kuzakora mu buzima, kuko ntabwo ari buri wese ubwiye ibyo bintu ngo arakwifuriza ibyiza. Umenye ko gukomeza kuvuga ibyiza wenda kugeraho cyangwa ibyo uri gupanga gukora bikurura imbogamizi nyinshi utari wateganije, ku buryo ushobora no gusanga ibyo wapangaga utabigezeho bitewe n'uko mu bo wabibwiye harimo abagiye bakugambanira, bagiye bagukumira cyangwa se bakaba banabikora mbere yawe. Bityo uzajye ureka ibisubizo byavuye mu bikorwa byawe abe ari byo bizajya byivugira, ahubwo wowe uvuge ibisubizo byavuye mu byo wakoze, apana kuvuga ibyo ushaka gukora ngo ubone ibisubizo. Ahubwo wowe tegura ibintu byawe witonze, uvuge aho bibaye ngombwa gusa, kandi wirinde kwiyemerana ibyo wagezeho, ahubwo ubishimire buri umwe, cyane cyane abanzi bawe, kuko akenshi aribo batuma ukora cyane kugira ngo ubereke ko ibyo bavuga bibeshye. Ikintu cya kabiri, ntuzigere na rimwe wigamba ko wafashije umuntu, kubera ko igikorwa cyiza cya nyacyo ntabwo kiba gikeneye ko hari abantu bagomba kugusingiza kubera ibyiza wakoze. Ahubwo inyungu nziza iva mu bikorwa byiza ni ukwicara ukabona abo wagiriye neza bameze neza koko, kereka niba ubona hari indi mpamvu nziza yavamo uramutse ubivuze. Ntukajye iteka ucira abantu urubanza, kubera ko uko urushaho kuzajya ukomeza kwita cyane kureba ibyo abandi badashoboye, bizajya bituma wowe wumva wabikora neza kubarusha, hanyuma ubwibone bukwigarurire. Ahubwo wirememo umuco wo kumva abantu, ku buryo icyo umuntu yakoze uzajya ucyakira uko, ukumva ko ntako atagize, aho kugira ngo wumve ko yakoze ubusa wowe wabikora neza kumurusha. Ahubwo niba ubona hari icyo uwo muntu urusha wamufasha, kimufashe kugira ngo ibintu bigende neza. Ikindi, buriya ngo amaso y'umuntu ntabwo yabona ikintu ubwonko budashaka. Niba ushaka iterambere, banza wowe ubwawe mu mutwe wawe wiyumvishe iryo terambere. Ikintu cyiza ni ukwimajina ibyo ushaka kugeraho, byaba na byiza ukajya wibona warabigezeho uko bizaba bimeze, kuko bituma umuhate wo kubishaka wiyongera kandi n'uburyo bwo kubishaka ukabubona neza kurushaho.